duherukana dinahanganye na nyiramariza yamusanziwe. Byarangiye bite? Cedric se wifashe ate nyuma yo kurukanwa mu ishuri aziri imyitwarire ye mibi. Nurunana. Niko Cedric? Cedric! Karam! Hele kugura ryamye. None se nkora iki mama? Kwimva yaramukiye ku muryango. None se nkora iki mama? Puk! Hasoni! Byoka vuba! Mama, ndeka niryame. None se ndabyuka ngihe. Uyo ko ku ishuri banyirukanye. Ngaho byuka se nyine. Ayiwe mana yanjye we. Ariko mama, kubera iki ututseho amazi koko? Byoka! Wigize inkungu z'ikirara. Wirukanwa ku ishuri ugiye kujya wirirwa uryamiriye. Byoka vuba! Ni ukururame mukiye rwose. Uburi bwose buhindutse amazi. Byoka! Bitera ujye kubyanika. Ubundi uze hano nkwereke icyo ukora. Kwiga byarakunaniye. Aho gusiga wirirwa mwarimu wawe basaba inkundo. Ako mama, barambeshye. Bakubeshyera. Bakubeshyera si bakubeshyera iki? Abamu se barakubeshyera? N'umuyobozi w'ikigo akakubeshyera? He? Ubwo se urumva bagomba guhora bakunwa ku makosa yawe ya buri gihe. Ariko ubundi nkubaze Cedric. Ndakumva. Izo mbaraga zo kumva ushaka gukundana n'abarimu uzikuraye. He? Niki gituma utinyuka gusaba mwarimu wawe ngo mukundane Cedric? Ntacyo. Hacyo ugatinya kujya kwirwa umwandikira ukajya nawe umukurikirana mu rugo noneho wanasinze ngo ugiye kumusaba ko mukundana ngo barambeshyira ariko noneho ndumiwe koko nyamara nanjye aho ndi ngo mfite umwana witonda nawe burya ni ikibura kitwikira uruhu rw'intama ndarengana ariko urengana si urengana iki ahubwo mbwira niko Cedric ninde ugushuka akagushyira muri izo ngeso nawe mbwira ninde wagutinyuye ninde wagushyira muri izo ngeso Cedric nawe ariko mama ubwo urumva ngomba kukubwira kugeza ryari niko Cedric utangiye kunshingana ijosi noneho wowe utangiye kunshingana ijosi urankubise mama urankubise mama hamwe ngo mukosore ariko se ubwo waretse gukomeza kwijujuta koko nyiramari ndeka Stefa ndeka rwose burya koko ngo ngiye sishira nyirayo yapfuye ubwo urumva nzongera kukwizera ugomba kunyizera rwose nkwizera nese noneho Nadine asigaye aza kugusanga hano ukamuha amafaranga mbyirebere ntiwari warambeshye ngo ntimugishyikirana na Nadine n'ubundi ariko ntitugishyikirana rwose noneho tuvuge ko ageze hano mu buryo butunguranye yego rwose mva ye ibyanyu namaze kubivumbura na mayeri kugira ngo Nadine agere hano wambwiye ko ushaka kumucyura bikagira inzira n'ukuri rwose byantunguye nyiramari mbaba rero njye ndabirambiwe urumva Nadine ndaye intere mu rugo rwanjye hafi kwenda kunkubita koko umva reka nkubwize ukuri nyiramari ukuri kuhese urumva ubwo mperuka kuvugana na Nadine nyine mwarumvikanye nyine ngo azaze umuha amafaranga oya ahubwo kugira ngo nyine ncana umubano nawe burundu ariko mbyemero namusabye ko yanzanira uriya mwana tukabana hano mu rugo ngo yagira ate nyine naramubwiye ngo nampe umwana azabi hano ubundi Nadine rwose ntazongere kuntesha umutwe mbabarira Stefa mbabarira none se umva atari igitekerezo cyiza koko ariko Stefa umfata nk'iki ndi umukozi wawe wo guhora kurerera ndi iki none se urumva atari icyo gisubizo cyiza gituma Nadine nyine atongera kuntesha umutwe nyiramari rwose nibwo buryo bwose bwatuma ndekana nawe rwose ariko narumiwe pe waragiye ubyara akagabo urazana ndarira none ubyaranye na Nadine nabwo urashaka kuzana ngo ndere ibyo rero sinshobora kubyemera ubimenye kandi ubimenyere Monte Karame gira sha akira gira umwe iki gikoma amaze kugutekera maze ubundi bitegure tugende tujye hese kandi ngo herekeze tujye ku kigo nderabuzima nyine gukingiza umwana urwabiri n'igice mana yanjye we ubuse koko ko mbona wiganyira se wa mwana we mana simbizi rwose ntuzi se ko umujyanama w'ubuzima yaje kutwibutsa ko uyu munsi ari kujyana umwana kumukingiza ndabizi ngaho rero nk'iki gikoma vuba tugende tugomba kubahiriza gahunda yatanzwe y'ikingira ry'uyu mwana
kuko kubahiriza gahunda y'inkingo ni iby'ingenzi ku buzima bw'umwana. Ndabizi inyungu zo kumukingiza no kubahiriza gahunda y'inkingo, ndabizi byose kuko twabyize ku ishuri. Yee, ni byiza cyane rero kubizi. Ngaho nk'iki gikoma nagutekeye tugende. Ariko renge ndumva nashaka kuva hano mu rugo. None se ubwo bigomba kugenda bite? Aha, ubu se ko nifite uburwayi bwa fistule koko? Yegura ufite ari kurihangana nyabu. Sinshaka no kugera mu bandi bantu batanyisekera cyangwa bakanyenuba. Barakwinuba se hari ubwo ari wowe witeye ubu burwayi? Uretse nibyo rwose, nta nubwo nshaka gurana abagenzi banjye twiganaga. None se mwana wanjye Mutesi, ko fistule atari nk'ibicurane ngo wende ejo bizaba byakize, wambabariye ubu ngubu uzaguma mu rugo iminsi yose? Ego mana rero, mujye. Mama waramutse. Waramutse neza mwana wa? Niko se, ni ubuhoro kugenda mu mvura? Mama! Cedric? Cedric yabaye iki mujye? Nukuri byanyobeye pe. Ibiki byakuyobeye se kandi? Niko, utambwira ko inkuba ziri muri mvura zikoze mujye? None inkuba yabimukubise? Oya. Ni muzima, ahubwo noneho byande. Ibiki byakurenze se kandi? Ejo ku ishuri baramwirukanye. Yirukanywe ku ishuri? Hazira iki? Mama, ni ukuri muri iyi minsi Cedric arimo arantungura cyane. Mbwira neza mugihe Cedric bimeze bite? Aha, ingeso asigaranye nayobe wowe yazikuye rwose pe. Wagira ngo ahari baramuruzi. Bimeze bite se kandi kutambwira? Ubu uzi ko noneho yagiye mu gisozi y'ubusambanyi kandi ku rwego rwo hejuru. Bikira Mariya wo mu ijoro. Cedric n'uriya ruhinja rurasambana. Byarantunguye birandenga. Oya. Ageze n'aho ashaka guteta mwarimu we. Oya, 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 oya. Ese nabyemera. Ariko utwana bigana wenda nari kubyumva. Ariko kugera ku rwego rwo Cedric rwo gutereta umwarimu kazi, oya ntibishoboka. Ibyo ntabwo nabyemera. Byemere mama. Byemeye kuko ubuhamya bwose burahari. Ngo byagenze biteze. Hari umwe mukazi ngo yaramaze iminsi abuze uburyo ngo amusaba ko bakunda. Oh yagenge rekerekerekerekerekereka. Ko bimeze se koko? Aha. None se kugira ngo bigiye naho ikigo cy'ishuri gifata umwanzuro wo kumwirukana. Ego baba rero. Tekereza ko yageze aho yifata. Eh. Ubwo akajya kuri uwo mwe mukazi. Amusanzwe mu rugo kandi none ngo yanasinze. Koko se. Cyangwa baramubeshyera mujye. Niko bimeze. Erega nigiriye ku ishuri. Ibere umwirukana ninjye bayihereye. Kandi noneho na Cedric bwe. Yarabinyemereye. Umwana atewe n'ibiki di? Abazimu bateye Cedric bashye bashye bakongo ki? Simbizi mama, simbizi pe. Noneho mikino gitondo. Naniwe kumwihanganira neza neza pe. Urambwira ko nabashatse kugutereta se mujye? Noneho byaba ari amahano pe. Njye ntuba ngiye kumwirukana rwose azagenda ariba ahandi yibera. Niko byagenze se nawe yashatse kugutereta? Oya da. Ahubwo njye ndumva ndamba iyo mico ye mama. Ubu sinkivuga reka da. Ariko se ubundi uwo mwana atinyuka atebe nako kageni koko? Cyangwa asiganywe ibiyobyabwenge mujye? None se urumva nawe umuntu usiga unywa inzoga akanasinda? Ubwo ibiyobyabwenge byo ntiyabinywa mama? Ego baba rero. Amaherezo araba yahewe. N'umwirukano ntacyo urabikoze rwose. None uraba agiye kwangirika burundu. Pete! Petero! Petero we! Karame mama! Mbese ubundi uri gukora icyo? Ntayo ndimo kugaburira inka. Umva! Yego ndakumva. Gira vuba rwose igihe kirimo kiragenda. Reka nze mama. Tebuka. Mama naje ngaho mbwira. Niko. Urabizi ko uyu munsi aribwo ruriya ruhinja rwanyu rugomba guhabwa urukingo rwo ku mezi abiri n'igice. Ntubizi? Ko si ibyo nabibwirwa n'iki mama? Nyumvira. Ibyo nabyo ugomba kubimenya. Ntacyo nyine ubwo ndabimenye none se ubu. Dore Mutesi rero yanze kuva hano mu rugo ngo ajye kumukingiza. None se ubwo uwo mwana ntari bukingirwe? Agomba gukingirwa kandi gahunda ikubahirizwa. Ni nayo mpamvu rero uyu munsi agomba gukingirwa. None se niba Mutesi yanze urahamagaye ngo mbigenze nte mama? Ko ntashobora kumusunika ku ngufu. Mvara, kora inshingano zawe rero. Uri se w'umwana erega. Mama we, ubwo se kuko
Uzura shaka kuvuga iki? Ndavuze ngo gira vuba witegure. Ufate ruriya ruhinja urujyane ku kigo nderabuzima barukingire. Ako mama ubwo uri mu biki koko? Urabizi kuri uriya mwana rwose naha mu rugo kumuterura ari ikibazo. Ngahibaze noneho ngo kumuterura kugera no kumukingiza. Mama ntabwo nabishobora. Urabishobora kandi gira vuba twere gutinda mu magambo. Niki gituma utabishobora? Aya mama, akutekereza nawe. Ubwuza abantu baba bari hariya ku kigo nderabuzima. Tekereza noneho n'abandi twagenda duhura mu nzira yose. Abantu se bagutwaye iki? Banseka. Gira vuba witegure. Asoni. Ubundi se ninde waguseka igihe ushyira mu bikorwa inshingano zawe? Noneho ngaho nawe tekereza mama, nimugeze hariya akarira ngo ashaka konka. Ubwo se ndabigenzane. Umva. Reka ngwire mutesa mwose umutware amaze konka. Icyo si ikibazo. Ahubwo mama reka nkwereke. Reka basi ngweke ku igare aba ari wowe ujya kumukingiza. Ngira rwose ndagutwara gusa. Mbabarira ndakwinginze mama mfasha pe. Niko se Budensia. Ndakumva mwarimu Mugisha. Biriya bintu wowe urabibona ute? Uravuga iriya myitwarire ya Cedric se? Yewe reka buriya abantu twese twumiwe pe. Ariko umwanzi satana agira imbaraga udashobora kumva koko. Nitudashikama ngo tumurwanye isi zarimbuka ndakubwiye. Tekereza ariko koko. Umwana utari wa nuzuza n'imyaka 17 uko akagatinyuka gasaba mwarimu kazi we ngo arashaka ko bakundana. Biteye isoni n'agahinda. Hariya ni amadayimoni arimo kumukoresha rwose. Njye ntekereza ko hari abandi bantu bamwanduza ingeso mbi. Ahubwo biranakwiye ko biga n'abo bagendana. Oya Audensia, ni amadayimoni. Ahubwo mfashe umwanzuro ko ngiye kureba abagize umuryango we. Nkabahuza nkabasengera. Kubasengera si mbyanze, ariko nanone birakwiriye ko habaho gahunda ihoraho yo kuganiriza Cedric. Nta nubwo ari Cedric gusa, ahubwo ngira ngo ni urubyiruko rwose. Ndumva baguhamagaye. Ahubwo se, ndabona ari wa mukobwa wanjye Nyiraneza. Halo? Bite Nyirane? Papa Samwe, ubwo wamenye ibimaze kuba? Habaye iki? Murebe ukuntu muhita muza mutabare. Ye, habaye iki Nyirane? Kubera imvura nyinshi yaguye, umugezi wuzuye amazi yuzuye igishanga. None yageze no mu kiraro hahandi wimuriye. Uravugisha ukuri? Ahubwo amazi ari kwiyongera aba menshi n'inka ntituzibona. Ubanza amazi yazitwaye. Ego mana we, nyagasani dutabare. Budensia, ndagiye. Ndumva hashobora kuba hari ibyago. Ayiwe, ngaho nyaruka. Mugisha agiye atarwambaye. Hari icyo ari bubashe kuramira se? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'Ingobyi Activity na Aurora Wihaze. Mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11:00 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana.